JNTV Show. Reka twongere tugushimire kandi tuguhe ikaze wowe dukomeje kubana kuri GNTV Show. Tugushimire ko wakoze subscribe cyangwa se ukaba utarayikora ariko ukunda ibiganiro tukugezaho. Nk'ibisanzwe kuri ya gahunda yo gusobanura amazina, uyu munsi turagaruka ku izina Josiane. Josiane ni izina ry'umukobwa ukunda imikino kurusha akazi. Menya kandi usobanukirwe byinshi ku izina rya Josiane. Muri iyi gahunda kandi turanabihanganisha abantu bose badusabye amazina ko tutayabahereye igihe, ariko iki ni cyo gihe cyo kugira ngo tuyabahe. Izina Josiane ese koko risobanura iki? Reka tubirebere hamwe nk'uko tubikesha imbuga zitandukanye zirimo Inyarwanda. Josiane ni izina rihabwa umwana w'umukobwa rifite inkomoko mu Giheburayo, aho risobanura ngo Imana izongera. Izina Josiane rifite andi mazina rihuje ubusobanuro ariyo Josephine na Joseline. Nituvuga Josiane, Josephine na Joseline nabo biyumvemo. Noneho rero reka dukomeze turebera hamwe bimwe mu biranga ba Josiane. Josiane ngo azi kwisanisha n'aho ageze, ariko usanga rimwe na rimwe ngo yikundira imikino kuruta gukunda imirimo asanzwe akora. Josiane akunda ibintu by'ubwiza ndetse n'imirimbo. Josiane ngo aba agomba kugirwa inama yo kumurika imideli ndetse no gukina za filime, kuko ngo abikuramo umusaruro utangaje. Josiane kandi ngo ni umuntu uhora ahuze, ngo akunda gukomatanya ibintu byinshi, ariko ugasanga nubwo atangira byinshi asohoza bike. Josiane ngo usanga afite umwete, azi kuyobora ndetse no gufata ibyemezo bitavuguruzwa. Josiane kandi ngo agira igitugu, ngo iyo akubwiye ikintu aba yumva ntacyo wakongeraho, wagifata uko akikubwiye. Josiane ngo ni umuntu ugumana ibintu bye imbere mu mutima, ariko ajya agira n'amagambo menshi ukaba utamenya ko ari we. Josiane ngo akunda kwikundisha ku nzego zimurenze aho kwiyegereza abari ku rugero rwe. Gusa ngo iyo akunze akunda cyane adahuzagurika. Niba utarakora subscribe, kande kuri buto y'umutuku byanditseho, ukurikizeho akamenyetso kameze nk'inzogera, izindi nkuru zose tuzajya dukora zizajya zikugeraho ku gihe. Iyi ni GNTV Show, naho njye ndi Jean Paul. Turabashimiye.